Mubyeyi mwiza iyo utamba hafi nanjye Aleluya ako nyine kuzajya muri korana nanjye nanjye nkaniremba babuja nanjye kujya muri korana nkaniremba nkamenya ko ngiye muri korana agakiza nkake mfite numvaga buriya Tem sido chuvas com o número no nível tu abaixa o outro checa na sido chuvas na hora onde ele com combi no combi mesmo. Chamou meu, chamou sua mãe na tesca. Quando você chata aqui ganha carinho muito chato ali o te vibes do tiza mano. Oh, oh, bro, o que é isso? Mas é isso. Quando a gente não tinha quando disse isso tava. Os de turão. Vai ser mais uma gente. Wallahi ba news. Oyaze nubwire una akamitirize ibintu kambwire kavale yaje aho nene nabikubwiye nera vuri ko narinzi nabwo ngo urambwire ngo kuri news urabone ibintu ngo bya primary ngo bya secondary bro hari gera muri university ugahura n'abajama bakakuri news rab ku magambo gusa kandi je baranyuze tujyana tujyana nje aso shupiga byarangi ubwo abantu uyu muntu tubana shiri yandurande bro nawe rero okay tujye mu byacu ndanibeke Onori, ibyo nyine itwa na Vic, mwa musaza wanjye urabizi nyamu postinga, witwa Onori nyine mu best friend wanjye. Ah, ya bugi ko ni mitsi ya Aisha uje kwigaburira. Ubushaka ngo kugaburira mu mwana. Ntukajye ndoshye. To areba nyine nuko yabaye reba itaterera. Ubuye ari uzugura ngo nyomurira. Shumisha ko kandi za ibiryo biri izi sarabizi ko mitsu aba yahishije mu bancaka wiki. It was at this moment he knew. Oh, shit. Yeah,
Sorry,
gutekereza kuri icyo kintu ngo ugirire impuwe ngo mu mabuje yirirwa gura ibyo ntawe ndi ubyemere ariko Yesu ntawe ndi ubyemere iyo ndi ubyemere ngo ubwe ngo simbyemere ibyo bintu nzi kugenda ubu none se ngo mbaze reka nange yigire impuwe nase rero iyo ufashe ikote ugafata uyu mupira ugafata n'uyu nguyu w'imbere ubyo n'uwumva utekereza reka nange mba nakubutse ariko imyenda ni iyanjye reba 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 imyenda ni iyanjye Niyo shukomba kuyambara uko wishaki. None kuramo. Jesus! Navukuramo. Nonye kufataho. Navukuramo. Umuze hano ari umugura. Navukuramo. You don't know why it's why it off. Ejo ni gente rekan. Mutsuko shako. Ari ukuntu. Twasera kan. Dusere. Ndagukubira. Nambi amenya ko Navitone. Nambi nanye nje gufa nanye ndababara. Mabusha. Mabusha. Ndagukubita kan. Mabusha. Ndagukubita. I'm going to go to the house. We turned. No, ubonye amasaha ageze ubonye kujya mvuye hanze buri minota 5 kugira ngo umuganda utangire ngiye kunywa imodoka ubwiye mabuja arabizi mabuja si imodoka kandi yangiriye mabuja yawe ni amabuja sinabonye se kimwanditseho namonye kimwanditseho imwanditseho iyi modoka barayimbaye kuyigenda ku ishuri urumva mabuja Mabuja! Mureka ijyana iyi modoka mu gihe cy'umuganda imodoka z'ibipupe ntibazifata!